Banyarwanda nshuti mumaze kwitabira uyu murimo wo gushinga ishyaka kugira ngo dukorere abaturage b'igihugu cyacu cy'u Rwanda, nagira ngo mbasuhuze. Amezi abaye hafi 6 ndetse arenga dutangiye gusobanura icyo twifuza gukorera Abanyarwanda. Twagitangije turi bane. Nyuma mu kwezi kwa mbere mwadusanze murenga 20. Ubu rero twifuzaga gutera indi ntambwe. Hashize cyakoza amezi ageze kuri 3 musa n'abacecetse, dusa n'abatihuta. Nagira ngo nongere mbakangurire aho muri mwese, cyane cyane abamaze gushyira umukono ku masezerano y'uburwanashyaka, kugira ngo twisubireho, twiyongeremo agatege, maze mwegere bagenzi banyu mubakangurire gushyiraho umukono ku masezerano no guteganya kuzitabira inama turiho dutegura. Bisaba itike, bisaba rero umusanzu wa buri wese. Bamwe mu Banyarwanda twari tumaze iminsi dukorana dutegura uyu mushinga, ndabasaba kwiyumvamo ko igikorwa cy'ingenzi ari cyo dutegereje imbere. Komite y'agateganyo iriho ikora ibikorwa byo gutegura iyi nama ntabwo ari komite iriho irema ishyaka. Ishyaka ryaravutse, icyo turiho dukora ni ukugira ngo turihurizeho Abanyarwanda benshi baturuka mu turere twose, maze nk'uko itegeko ridusaba tuzahure dushyire umukono ku masezerano, ku mategeko nayo tuzavugurura tugashyiraho umukono turi hamwe twese. Ngaho rero mwese mwese mwongere mukanguke, mwongere tuganire, icyo ikibazo tukibaze tubisubize. Muri make, icyo dushaka kugeza ku gihugu cyacu ni ukugiteza imbere mu ntambwe ya demokarasi, kuko demokarasi twemera ko ariyo izashyigikira iterambere ntirisubire inyuma. Demokarasi bivuga kwishyira no kwizana mu gutanga ibitekerezo, mu kugira ijambo ku mishinga yose y'iterambere ry'igihugu cyacu. Demokarasi bivuga kandi kutagira ubwoba kubera ko amategeko aturengera, arengera buri Munyarwanda. Biriya byo gutinya gutanga uruhare Abanyarwanda bamazemo igihe kinini cyane bikagabanuka, tukisanzura mu gihugu cyacu. Intambwe ikomeye ubuyobozi bumaze kuduteza ntabwo igomba gucibwa intege n'uko abantu bibaza bakavuga bati: "Ese ko ibibazo bigenda birushaho kuba byinshi, ibibazo by'ubukene, ibibazo byo kutagira imirimo ku Banyarwanda bose, ibibazo by'igihugu kiriho kiba gito kubera abagituye bagabagabanya imirima bakayimara, ibibazo byo kuba amashuri yarahindutse ubucuruzi, ibibazo byo kuba abafite byinshi badashobora kubisangira neza n'abafite duke", ibyo byose ntabwo bigomba gutuma dusubira inyuma. Nicyo ishyaka ry'iterambere na demokarasi twifuza gukemura. Murumva rero ko mwese murakenewe, murumva yuko tutagomba guharira umurimo abamaze iminsi bubaka. Ngibyo ibyo mbasaba rero, maze mwongere mwitabire duteze imbere igihugu cyacu. Murakoze.